Mubyare mwororoke mu mwuka, apana kubyara ngo abana 30, no. Tubyare abana mu mwuka, nyemeza abantu mu mwuka. Abo nyemeje, abo nabashije kurera nkababwiriza ubutumwa bwiza, nibo wabyaye mu mwuka, apana abana bawe wabyaye ahangaha 15 ngo. Bibiliya ivuga urubyaro rwo mu Rwo mu mwuka, tivuga rwo mu mubiri. Aba ni abo mu mubiri n'ab'amaraso, bana mu mwuka. Rero nugenda wowe na madamu mukavuga ngo madame, Ako kantu, ako. Madame, twicare, kurabona se Ako kantu. Ako kantu. Reka ngasubiremo. Cyane. Ngasubiremo. Cyane. Abana, Bibiliya ivuga. Bibiliya ivuga ngo mubyare mwororoke, n'abana tubyara mu mwuka. Mfite ba pasiteri bagiye babivuga, noshyiraho n'amavideo yabo mwokumva. Abana tubyara, Bibiliya idusaba, idutegeka kubyara benshi mwororoke, ni mu mwuka. Umwana watoje inzira nziza y'agakiza niwo wabyaye mu mwuka. Apana abo wabyaye mu maraso, mbese umwana wawe wibyariye mu mubiri, sibo Bibiliya ivuga. So bariya Imana ivuga.